Ukabona umuntu w'ikigoryi. Mwana we, wabonye ntagurutse ukagira ngo nta mbaraga mfite sha. Uriya kabagiye mwa bantu. Utubwire se ikikunge we ahubwo naguhita. Wamisa bose waneze amaso asa kwana we nani abo bantu bose, abo bantu bari impamvu ya Mungu. Wabonye ntabwo ugira ngo ntanize muri kirane sha. Ariko buriya Ayiwe data we, ayiwe we, ayiwe, ayiwe data, amunye mukobwa mbana we, ayiwe we, kwa mugore data we, kwa mugore ni muvuye he? Ayiwe data we, ayiwe, muvuye he? Wakada mbinye kuri. Ariko mana yanjye. Kurwara amacanira ariko se siporo. Yewe, uruka kamaze kugorama ubu ngubu, ubu ndongeye kugira ubusozi none kugorora ingingo. N'amashinyarazi kandi barapfuye. Ja Yesu wa mugabo. Nuko ugenda zikari nayo ijya gukora Ariko si ko uyu mugabo yaraje kureba ano mashanyarazi yapfuye. Amaki? Amashanyarazi. Mu cyumba se? Umugabo kari kunsuzugura. Njya gukora akazi urangiza unsuzugure gutya. Akazi kawe mu cyumba se? Ariko mana, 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 ufashe nakora amahano kano kanya wa mugore muvuye hehe? Avuye gukora amashanyarazi. Garavuye se gapfuye nawe mu rugo? Yeda. Ariko mana, mu cyumba muvuga mu kusaga kwishari. Yaje Ati kumbwira ngo shari ngo barazi kubikura neza ngo karaguye. Nawumvishe ndi hano, nawumvishije. Reka ni amashanyarazi ngo. Ndatinga ngo rano mukundaga cyane, ndatubeho ndakoraga cyane, ndagura n'urumodoka warundi runini warundogeragamo imbaza mu nzu se aca kwana we. Mana, mana, kuzagenda mana, mana, kukuba nzagenda ko ushaka ko mana nuko muza ararema imbeba nuko ziri kurwana mu buriri, ziri gukora byoko byose, ukabona umuntu w'ikigoryi. Mwana we, wabonye ntagurutse ukagira ngo nta mbaraga mfite sha. Uriya kabagiye mwa bantu. Utubwire se ikikunge we ahubwo naguhita. Abamitano bose waneze amaso asa kwana we nani abo bantu bose, abo bantu bari impamvu ya Mungu. Wabonye ntabwo ugira ngo ntanize muri kirane sha. Ariko buriya Ayiwe data we, ayiwe we, ayiwe, ayiwe data, amunye mukobwa mbana we, ayiwe we, ni kwa mugore data we, kwa mugore ni muvuye he? Ayiwe data we, ayiwe, muvuye he? Wakada mbinye kuri. Ariko mana yanjye. Hariya byageze. Kuri papa wawe wanyirukanye ntabiteganyaga. Ese kugira kwirukane ntapfuye iki cyo kwirukana umuntu mwasezera mu mategeko ko bitari? Ni utuntu twa nta kigenda tw'udufu mu muntu yirukana undi isiko buriya sinzi ibyo agamije. None si nanje burana hari ibintu nibazaga nanje bikanze kugira kwirukane mwarashingirana. Mubyaranye umwanda uwenda umwana umwe. Icyo nditekereza ibintu byinshi basi byagenze kuba ku mutekero no kwigira mu bandi ko naga nkumva induru izo gusa. Ntabyo, nta bandi nagiyemo. Mbese nk'ubwo ubwo ni igikombe yasanze kiri hariya hasi ngahita agikubita umugeri, ngo ubwo kiramugwishije, aba aricyo anyirukanira, nta kindi. None se nabizagenda kiva kwiga nkaburara, mbese wazagaruka mu rugo wenda tukareka umubuda byagenda ko yaba yaracuruje, nuko nuvuga ari kuvuga ati ngo yagiye ntacyo mukozeho, ngo yarijanye ntazo yagiye, ngo wenda ntacyo azagaruka, niko naza kugutarura. Nataza kuntarura azabyihorera, uzashaka n'abandi. Mbese ko ntacyo izabahutse, mbese inzara ntizagusange burya nitwe n'inzara. Uzamubwira. Nyine wataye avuye kwigana, arataye avuye, nta kintu, ntabyo, ntacyo bimureba. Ujye urafata ibiryo uteka urye, ubwo ntibikunanira uzansanga iyonze. Yabura hari abantu tuze turamaya twiwe udashaka kugaruka, kandi washaka kugira ngo ugaruke hapfuye iki gikabije gituma utagaruka. Azaza kuntarura azanye inzoga iwacu. Mbese inzoga iwanyu nawe ntamwasezerane ku gihe cyangwa warishingiye? Batwarasezeranye sakanje uko yiboneye. Mbese kuba wamuteze igikosi ugomba kumuha nyine nk'umuntu nkagukurira kuri y'urugo. Ubwo uzagenda umubera umugore nta Uzabera umugore ufite inzira bigazi tutakimwe. Ubwo nese kuri kumata uri kuza kuncyura uri. Nyine uri mpawe, ngomba kuza nkaguha ikintu cyiza kugarukana ugafatanya umuntu, dore abandisha inzara. Muzagende muhahinge, nimutahahinga muzagende mupfe nabi, ubwo njyewe ubwo nzakomeza urugendo rwanjye. Ko abantu baravuga kuko ibintu byarahindutse, isi koko yararangiye, ndabibonye. Abagabo ntabwo aribo bateraga amahane, ubwo ni abagore, ndabibonye.